Imana ibaho umugisha. Twiyegereje abakozi b'Imana hano mu itorero, abayobozi b'ibyiciro, ndabona batari baza ariko ngira ngo hari bamwe bahageze, abadiyakoni na protokole bahari, bahaguruke badusuza. Imana ibaho umugisha. Abadiyakoni na protokole bari hano, maze ndashaka kugira ngo baze kudusuhuza. Aba bafite impano zitandukanye mubona, harimo abahanuzi, harimo ababwiriza butumwa, harimo abashumba, harimo abaririmbyi, harimo abinginzi. Impano bafite ni zose, nta nimwe yasigaye. Hari iyo mwasize, nta mpano yasigaye n'ukuri, zose baziteruye bazizanye. Rero ntabwo turi buze kubabwira ngo bakoreshe impano runaka, ahubwo Imana yabadutumyeho bakoreshe mu mpano yabatumye. Murumva atari byose? Wenda nshobora kuvuga ngo nibaturamutse kandi Imana yabahaye ubuhanuzi bwo kuduhanurira. Ubwo se urumva naba ntagiye kubaha impano itariyo, ahubwo mu mpano zabo ndagira ngo mbagenere umwanya baze kuzikoresha, sibyo? Yemwe mukunda abashyitsi, mukunda abashyitsi. Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo muri uyu mwanya bahaguruke baze bose baze. Akoze kuza. Imana yakurindiye mu nzira. Haleluya. Ndumva umeze neza. Imana iguhe umugisha mwinshi. Amen. Yewe turongeye turabona. Imana iguhe umugisha cyane. Wavugize uyu munsi nguwe neza. Muze mungwemo. Mwebwega mwari amafi mu bamarebare ariko ndisumbukuruza. Imana ibambere umugisha mwinshi kandi iyi ntambwe mwateye Imana ibagire neza. Ngwino hano papa, ngwino banzungwemo. Uraho neza. Umeze turakomeye. Wari ifi cyane n'isamba. Mu gitondo n'isamba. Imana ikugire neza. Asante. Ndanezerewe ku bwanyu. Imana ibaho umugisha. Aha ni wanyu. Yego. Nagira ngo mbanze mbakuremo akagozi kajya kavuga ngo rega ngo hano ngo discipline yaho ngo ntabwo tuyizi. Hano nta discipline hari nyinshi, hari yo mu ijuru gusa. Ukijijwe wese arirekura. Asante. Imigozi yaduhambiraga mu gitondo ngo ari ibyaha, ariko twarimo turirira Imana tuvuga ngo dukureye imigozi dutambe. Mutambe mwega mwasenze. Uyu mwanya turabakiriye. Reka mubakomere amashyi bari hano. Imana ibaho umugisha. Yego. Nagize ikibazo kimwe nuko mwaje mwambaye amakoti, muraza kubishobora kubabyinana. Imana ibafashe. Njyewe bijya binanira. Niba ngombwa muravanamo. Mwebwe icyo mushaka mukora icyo. Mariya yaravuze ngo umwana wanjye icyo abategeka mugira ute, twebwe butugiye kubabwira ngo icyo mudutegeka twiteguye kugikora. Maze uyu mwanya Imana ibambere umugisha. Icyo mudutegeka turagikora. Imana ibagiriye neza. Ngo reka tubongera amashyi menshi. Amen. Reka dusenge. Mana data, Mana ishobora byose, twongeye kwishimira kuba ahantu izina rya Yesu n'umunara muri bivuye ku muteguro wawe. Turagushimira. Si rimwe kandi si kabiri twabonye neza dushobora gutegura ibintu ntibikunde ku bwacu, ayimitiwe Bwana majeshi, ariko iyo biturutse mu kuboko kwawe pewe sifa Mungu wa milele, bikunda nta mbaraga nyinshi zibaye, icyubahiro kikugarukire, bikunda hatabayeho tekinike nyinshi, imbaraga nizawe Yesu, ukabikora kandi bikemera. nta yindi Mana ikwiriye gusa, ndabizi iyo wabishatse ibi ni wowe wabikoze, bizabikunda izi ni imbaraga zawe kuko ni wowe twiringiye wenyine, ubushake bwawe Yesu, ni wowe imbaraga zacu. nta yindi Mana ikwiriye gusa. Rero tugeza aha hantu kubwo kuzamura icyubahiro cyawe, tugirire neza Yesu, nta kindi cyatuzanye, niko n'ijambo ryawe rivuga ngo tujya kuva iwacu ngo tuzaze ntacyo twasaba abanyamahanga, twaje kubwo kuguhimbaza, kubwo kukuramya, kubwo kuvuga icyubahiro cyawe. Aya materaniro tugezemo tuyasazemo imbaraga z'Imana. Mwuka wera w'Imana ari utegeka, Mwuka wera w'Imana ari ukora. Ni uzumenya ibyo dukenye, ni uzumenya ibyo twifuza, ni uzumenya ubukene bwacu akabasha kubara, uzumenya ibyifuzo byacu. Muri imbere bivuga ngo
wadutuye imitwaro waduhetamishaga none tugenda twese uyu mugoroba cyangwa se kuri iki gicamunsi turavuga imbaraga z'Imana turavuga kunezeza kw'Imana turavuga gukomera kw'Imana turavuga ubutsinzi bw'Imana. Haleluya Yesu, haleluya Yesu, haleluya Yesu. Uyu mwanya utwemerere ntabari twe icyubahiro kibica agaza Imana ya Isiraheli, agaza Imana ishobora byose, ubwiza bw'Imana bwururuke. Aya materaniro abamo imbaraga z'Imana, aya materaniro abantu batanga ibisubizo biturutse iwabo. Twebwe turi abantu buntu, nta bisubizo twotanga, nta n'ibyo dushoboye. Natwe ubwacu hari ibibazo dufite byabuze ibisubizo, ariko wowe uri Imana iri mu ijuru, ni wowe uzumenya ikibazo cya buri wese, ni wowe udutanga igisubizo gikwiranye n'icyifuzo cya buri wese. Muri uyu mwanya rero kuramya Imana kwacu no kuguhimbaza, gusenga no kuririmba, kuvuga ijambo ryawe, havemo ibisubizo by'ibibazo byari bigize iminsi bihetamisha abantu, bigoye abantu, bibabaje abantu, barabuze ibisubizo bya kubwo gukandagira kwacu hano niharameka ibintu bisha. Bana twiteguye gukoreshwa nawe, icyo ushaka aba aricyo gikorwa, kandi icyo ushaka nicyo ushima, icyo twemereye mu bugingo bwacu. Reka duheze imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo. Ibitavuga Imana bitsindwe, imigambi ya Satani. Ijambo ryatubwira ngo abana b'Imana bagiye guterana ngo Satani nawe aza gushengerera hamwe nabo. Iyo duteranye gutya Satani ntajya abura kuba uruhande, ashaka abo yatoncomera, ashaka abo yarangaza, ashaka batakumva. Turamuherekeje mu izina rya Yesu, tumutaye kure. Ureke umuco w'Imana ari muri kano hantu, imbaraga n'ubutware by'ijuru bibyururuka ahantu. Urakoze Imana ko twemereye, ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Haleluya. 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 Tuzamure amaboko. Haleluya. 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 Cyane haleluya. Haleluya. Biriya ibyiza no kubanza abantu bakamenyana. Buriya mwese ntabwo turi buze kubamenya mu buryo bw'amazina, ariko amasura yanyu turayamenya. Ariko nkatwe duhagaze hano ntabwo turi benshi, kandi bamaze kutwita izina riremereye ngo turi abashitsi. Ubundi hano mu nzu y'Imana nta mushitsi ugomba kuhaba, ni mu rugo iwacu. Amen. Ku mazina banita Gasita Eric, sengera mu itorero rya Louange Igisenyi. Ndi umugabo, ndubatse, mfite abana 3. Muvandimwe bamwita Munyaruhanga Daniel, asengera muri Harvest, arubatse, afite abana 3. Muraza kumva akantu gasha. Bamwita Samson Hegmay, asengera mu itorero rya Ensemble de Dieu, arubatse, afite abana 3. Muze kubara abo bana, muraza kumbwira umubare. Bamwita Philemon, ni umugabo, arubatse, asengera muri Harvest, afite abana 3. Haleluya. Dukomere Imana amashyi kuko yaduhaye abana. Buriya rero, haleluya, amen. Tuzamure Imana icubahiro. Haleluya. Haleluya. Buriya rero abagabo 4 bafite abana 3 12 bavuye iriya hirya kuza gutaramira Imana. Nimushaka haleluya. Haleluya. Tugiye gufatikanya umwanya wo kuramya Imana. Umushumba yakoze cyane, twasanze batangiye kuramya Imana. Buriya n'abagabo baba batambuka mu muhanda, natwe turi hano, intego ni imwe gusa ku mwana w'umuntu, ni ukuramya Imana. Amen. Icyo gituma utagomba kubifata ngo ubiterere mugenzi wawe ngo wumve kuko ari ukwiriye kuramya Imana. Buriya abantu bari hano twese dukwiriye kuramya Imana. Nicyo gituma haleluya, haleluya, nta muntu ugomba kwicara
n'uwicaye byibuze agomba kwicara aharamya Imana, ari kugira ikintu ahaganira n'Imana mu buryo bwo kuramya Imana. Haleluya. Bana mwishe rwese umugisha. Shumba nageze hano numva ndababaye. Tugira timu nini cyane ibaruta mwebwe abicaye hano. Iyo twayihagurukije yose izi dusaba ubushobozi bwinshi, ariko nageze hano ndababara. Iyo tujya kubazana bose bari guhagarara hano hakaba hatoya bakaramya Imana, ubwiza bw'Imana bukamanuka. Haleluya. Haleluya. Amen. Ubutaha tuzabitegura neza, tuzaza turi benshi. Haleluya. Haleluya. Zamura amaboko duheze Imana icyubahiro. Ahimidiwe Bwana wa majeshi. Haleluya. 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 Amen. Amen. Abaramyi beza tuvuge ngo amen. Amen. Mushumba yasengeye amateraniro, icyo gituma ibintu nta bintu byo gukanika birimo. Haleluya. Haleluya. Abaramyi beza baza bavuga ngo batange hano itorero ryose igaheza Imana icyubahiro rihagaze. Tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Ariko n'aba baririmbyi bo kukwakira, twebwe tugira amajwi agize cyane, ariko nabo boza akagufasha. Kera naringe kuririmba akaririmbo kubera ko hano aba ni abaririmbyi bamwe bo ku rwego rwo hejuru. Hari akaririmbo naringe kuririmba kugira ngo tuze kubaha umwanya basirimba. Tuje dutekereza iby'Imana dukorera, mu gitondo tugihumeka twongera kuba bazima, ni gahunda yayo dushime imigambi dufitiye, biratangaje cyane iby'Imana dukorera, birakwiye gushima. Imana itwitaho cyane, nyamara Imana ni nziza, ntiwemaka turenge, nyamara we Imana ni nziza, ntiwemaka turengera, nyamara we Imana ni nziza, ntiwemaka
Amen, amen. Muri Kristo Yesu biyo yiteguriye kera ni ukuvuga ngo Imana yarandemana n'umurimo irakurema ikuremana n'umurimo tuvuge ngo haleluya Hallelujah. ni itegeko kuiza nudasenga Imana izokwica ni itegeko tituriki tuvuga ngo turamakaro turabo yare ni itegeko turabo yaremye twe nawe warimejeje se siyo yakure tuvuge ngo haleluya Hallelujah. kora kandi twuvuga habwa amashi Have
Hallelujah. Ese Shila Levari. Ikigali ntabwo mujya mwumva igiswahili muracumva icyongereza cyo muraturusha bya twumva igifaransa. Hallelujah. Tuvuge ngo haleluya. Moyo wangu sifa Yesu ni mwiza. Urubyiruko bwegera Imana, dukunda Imana kandi tuyikundane umutima wose nta buryarya. Ariko ikeneye abahungu n'abakobwa bakishijwe apana abapagani tibafunzwe se none ureke twihagaciro dukunda Imana neza tuyikundana umutima wacu wose bifite umusaruro kuri wowe mu muryango wawe mu gihugu cyawe no ku isi yose uko nzi twokomera Imana amashiba nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba naragira icyo mvuga ziraborera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye. Karindwi icura ibihumbi byinshi ndakubabariye mbega
igikomanga sakariba nizo mbabazize zirangomera igikomanga sakanirwa nizo mbabazize zirangomera. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ntaragira icyo mvuga zirampobera ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange tugiye gushamburira sasa. Gushamburira murabizi tugiye gukontorora ikirere turebe ukuntu kimeze. Hanyuma umuyobozi sinzi umwanya yaduhaye ukuntu arampagarika. Uyu ni afande wanje yavuze ngo icara, avuga ngo sohoka nkagenda. Ni mukuru, tuvuge ngo haleluya. Amateraniro yose ujye uha agaciro, kubera ko dushobora gutandukana nawe hano mukumva amakuru ukagahungu gato gato karirimbaga hano ngo disi ngo siko gakoze impanuka ngo karagiye. Ndagiye niwo mwanya wanjye Imana yari yarangeneye. Igihe rero ndi mu materaniro ngomba kwibyaza umusaruro ngasenga Imana. Ukirindirize ngo uzakore ejo umwanya wawe ufite. Birizi ivuga ngo ikora ugifite uburyo, ngo umwanya ugihari butarira. Uzi butarira ni ubunyine, nibwira n'ejo butarira ni ubunyine ubu bigishoboka. Korera Imana vuba vuba. Dufite igihe gito, dufite umwanya muto kuri nose. Isi kirihuta ikihutana n'ibintu abantu bari kwihuta mu bindi bintu biteye ubwoba. Abana b'Imana rero nitwe dusa nkaho turangaye, kandi ari twe twakagombye kuba maso tukaba abanyabwenge. Tuvuge ngo haleluya. Jewe ndabwirije uko ndarangije naya miga yanje yose mwakira ijambo ry'Imana. Tugiye kuja mu mukunga rero siko acha sigaze ndi mu nkasta Hastatu ndaza kubabwira iyo turibuze kuririmba ya twese. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ntaragira icyo mvuga zirampobera ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange umutima nkunda cyane haleluya ndakubabariye. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ntaragira icyo mvuga zirampobera ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ntaragira icyo mvuga zirampobera ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange umutima nkunda cyane ndakubabariye. Haleluya. Sema amen.
amaboko duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hari ahantu hazamfasha muri iyi ndirimbo bari baririmbye, niyo nshaka kugira ngo twese tukaririmbane. Amen. Amen. Haleluya. Amen, amen. Unda kugira impungenge iyo abantu turi hano, twebwe tuzatwumva kuko bafure twese ziratureba, ibintu turabyumva neza. Nzangira impungenge z'abantu bike hariya kuko wenda badashobora kuba bahabumva ibyo abantu baba baririmba, kandi twese tugomba kujyana. Hari indirimbo yavuze ngo singira umunyamahanga, ngo nagize gute? Nahindu watoranijwe. Nahindutse watoranijwe. Ntabwo tukiri abanyamahanga, twahindutse abantu batoranijwe. Haleluya. Akandi kakavuga ngo Ebeneza mana tuzahuye. Haleluya. Haleluya. Ebeneza igisobanuro cyayo tuvuge ngo amen. Amen. Ebeneza igisobanuro cyayo kiravuga ngo mana waratuzahuye. Haleluya. Amen, amen. Ako kantu arubonanirwa kukaririmba, kandi kugira ngo umenye ko Imana yakuzahuye ni wewe. Buriya kuza nkakubwira ngo pastor Imana yarakuzahuye, pastor atabimenye ntiyo bimenye, ariko pastor umunsi azabimenya ko Imana yamuzahuye azatera hejuru. Haleluya. Amen. Amen. Akantu kaza kamfasha cyane ni hano bana bashiki bacu bazavuga ngo Ebeneza mana we ngakore wese Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Iyo umuntu yazahuse azafashwa n'utuntu dutoya. Haleluya. Ebeneza Mana we tuzahuye. wese Imana icyubahiro. Zamura amaboko. Haleluya. Yego. Ai mana.
haleluya iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha ntiyagira ikibasha kumara umubabaro ndashima umusaraba ndashima y'amaziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu ndashima umusaraba ndashima y'amaziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Haleluya wa amen. Sema amen. Amen. Mukiza ndakwihaye ni wowe wantaruye uko nzaba mandikose Yesu nzagusingiza uko nzaba mandikose Yesu nzagusingiza uko nzaba mandikose Yesu nzagusingiza ruhishwe Yesu n'ukiriro none turaruhutse Yesu n'ukiriro Mana mu izina rya Yesu turaguhimbaje nyagora ku ngoma tukuzamura icyubahiro kukuraga ikwiriye data duciye bugufi ku bw'izina ryawe kandi duciye bugufi kuko kugira ngo mba izina ryawe ariryo rihishwa izina ryawe ariryo ryubahwa izina ryawe ariryo ripfukamirwa mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana turagushima kukugira neza data dukomeje kwisunga izina ryawe dukomeje kwisunga kugira neza kwawe reka buri wese wageze hano Mana abashe kukubona abashe kumva imbaraga zawe abashe kumva kugira neza kwawe reka ubwiza bwawe bumanuke reka umuco wawe umanuke reka buri wese yakire kugira neza kwawe Mana reka ubwiza bwawe budusange reka buri wese aguhishurirwe reka imbaraga z'umwuka wera zibane natwe reka twongere tukubone kandi Mana twongere tubone ubwiza bwawe
twongere duhure n'imbaraga zawe, imitima yacu yongere kandi ihembukire mu mbaraga zawe, ubwiza bwawe bwongere bumurike mu izina rya Yesu Kristo. Reka buri wese wazanye ibibazo aha hantu Mana, reka abashe kubona ikiganza cyawe, kandi ikiganza cyawe gikora ibikomeye n'ibitangaza mu izina rya Yesu. Bibiri ijambo ryawe riratubwira ngo abarushe n'abaremerewe nibaze kuri wowe urabaruhura. Reka turuhukire hano Mana, reka ibibazo twazanye, reka ingorane dufite, reka intambara dufite, reka ingorane zose twazanye data zisigare hano, utubere umukiza, utubere umutabazi mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwanzi, imbaraga za Satani, imirimo y'umwijima nisohoke mu izina rya Yesu. Reka tukubone gukura umukiza data, turagushima kandi turaguhimbaje kukugira neza. Reka ikuzo n'icyoro bibi byawe iteka ryose ni mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Amen, amen. Dusigaje indirimbo ebyiri niturangiza dusubize gahunda umuyobozi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Muri Yesu tuza tubaho. Haleluya. Iyo twegereye Imana, iyo twasanze Yesu, ubuzima bwari bupfuye buza bwongera kandi bukabaho. Umutima wari upfuye uzawongera kandi ukabaho. Amateraniro tuvuge ngo amen. Kuramya Imana uza gutuma kandi umutima w'umuntu wongera kubaho. Umuntu utari ufite ibyiringiro byo kubaho, iyo aramije Imana azayongera kandi akagira amahirwe yo kubaho. Haleluya. Haleluya. Baho baho yewe Kedubeho. Baho, baho. Umva yewe.
umwana wa Yayiro yazuye we Yasuye umwana wa Yayiro. yazuye umwana we Yasuye umwana wa Yayiro. yazuye umwana we Wa Yayiro. yazuye umwana we Umwana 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 wa Yayiro. yazuye umwana we yazuye umwana we yazuye umwana we yazuye umwana we haleluya yazuye umwana we yazuye umwana we yazuye umwana yesu yazuye umwana we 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 tuvuge ngo amen turavuga ako kantu konyine yazuye umwana we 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 tuvuge ngo amen kuba umushyitsi ni byiza twanezerewe kare kuko gatwebwe nta bindi tuba dutekereza ibindi byose twabisize igisenyi twasize abana bakiryamye turaza nta bindi tuba dutekereza noneho tubane haleluya yesu yazuye umwana wanjye wa Yayiro ubu hano yesu yo kuzura haleluya we yesu azazura ibintu azazura abana azazura utuzi twashize azazura ubuzima bwapfuye azahembura imitima tumukobera amashyi wasuye umwana wa Yayiro wasuye umwana wa Yayiro wasuye
Imana icyubahiro. Tuzamura amaboko tuvuge ngo amen. Amen, amen. Wewe ureke kureba ku bandi tuvuge ngo amen. Muri aya materaniro turimo none ubwira Imana ngo Mana zura cya kintu canje cyapfuye. Yego hari ikintu wifuza ko Imana igukorera mu buzima bwawe uvuge ngo Mana zura iki kintu canje cyapfuye. Haleluya. Tuvuge ngo amen. Amen, amen. Buri wese arasimbuka abwira Imana ngo Mana nimba ari akazi kashize Imana ikareme, Imana ikazura Kristo. Nimba hari ibibazo ufite ubwira Imana ngo guhera none tuvuge ngo amen. Amen, amen. Nibizuke nibibeho. Wasuye umwana wa Yakobo. Wasuye umwana wa Yayiro. Wasuye umwana wa Yayiro. Haleluya. Tugiye gusenga niturangiza tuje gukubitamwo umukunga mu minota nkingahe dusubize pastor umwanya. Tugiye kubwira Imana bya bindi bigize iminsi bitugoye. Tubwira Imana ngo Mana kuko twagize umugisha wo kuba imbere yawe uyu munsi zura ibintu byacu zapfuye. Senga Izina rya Yesu. Haleluya. Uwiteka Mana turagushimira. Haleluya. Mana ikomeye kandi uri Mana we. Kandi uri mutware n'ubushobozi. Mana we. Imana imbaraga. Mu izina rya Yesu. Imana ivuga. Mu izina rya Yesu. Haleluya Yesu. Uyu mugoroba turi imbere yawe mu izina rya Yesu. Lova. Turimo turakuramya kandi turimo turaguhimba. Mu izina rya Yesu. Merango ya kati. Turahamagara imbaraga zima. Turahamagara imbaraga zima. Tamuruka wa mwishima we. Uyu mugoroba ma. Tamuruka wa mwishima we. Mu izina rya Yesu. Tamuruka wa mwishima we. Uri Imana. Tamuruka wa mwishima we. Tamuruka wa mwishima we. Abahamya. Bakuvuga imirimo y'amaboko yawe. Nicyo gitumye dukomeje kuramya kuhiba. Tuvuga ineza yawe n'ikigo. Kugira neza Mana uzuza. Haleluya. Haleluya. Mana hagurutsa ubwoko bwawe. Mana hagurutsa abana bawe. Turabizura. Ukora ibikomeye. Hagurutsa. Ugere ku bamama. Ugere ku bapapa. Hagurutsa ubuzima bwari bupfuye. Imitima yari isinziriye niyo ikanguke. Ubuzima bwari businziriye bwongere bukanguke. Mu izina rya Yesu. Mu mbaraga zima. Tanga ubuzima Mana. Tanga ubuzima. Uri Imana itanga ubuzima. Uri Imana itanga ubuzima. Finguka. Finguka. Haleluya. Senyuka. Haleluya. Mu mbaraga zima. Haleluya. Mu mbaraga zima. Kuko nta yindi Mana. Bimenyekane kuko nta yindi Mana. Bimenyekane kuko nta yindi Mana. Bimenyekane kuko nta yindi Mana. Ni wowe twizeye. Ni wowe twiringiye Mana. Ni wowe usurema. Ni wowe usurema. Usurema ibintu bikabaho. Usurema ibintu bikaremeka. Mu izina rya Yesu. Usurema ibintu bikaba byiza. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ineza yawe imenyekane guhinduka. Ineza yawe imenyekane kuhinduka. Rema ziriya mbaraga. Rema buriya bumwe. Rema buriya bushobozi. Rema buriya rukundo. Rema kuriya kwaguka. Itorero ryawe ryaguke. Itorero ryawe rigere ku mugambi. Itorero ryawe rigeze kwiriye. Turarisengeye Mana. Tuhagaze hano Mana. Mu izina rya Yesu. Naho gukodesha. Iri torero turaryimuye. Iri torero turaryimuye. Turiteretse mu kibanza cyaryo. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya
Yesu. Ubwiza bwawe bukomeze buganje. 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 Haleluya Yesu. Reka tugukomera amashyi tuvuga kuko turagushimiye Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Noneho mugenzi wanje bivuzeho kare abantu benshi hano hanze dukora iby'uyu mubiri tukabikorana umwete kandi tukabikorana imbaraga nyinshi nimube nk'abahaguruka nituzatuza mu nzu y'Imana tuze tuba concentré tube concentré mu nzu y'Imana kuko ejo bundi hari umukristo twasenganaga yararyamye arapfa yari kumwe n'umugore baraganira bibe saa 4 z'ijoro umwe aje kurana n'abana undi nawe aje mu cyumba kwa kundi aryamye mu gitondo umugore ategeza ko umugabo aturuka aramuheba bamenye urugi uyu muvandimwe niwe waragiyeyo niwe wabanje kugira asanga umuntu yahwereye yapfuye. Haleluya. Muhaguke dutere haleluya.